Karibu, ariko mwakwinjira no mu nzu nta kibazo. Mu nzu kugira ateze mu nzu. Nibyo koko wamwumvishe neza, ni Papa Sava, umunyarwenya, umukinnyi wa filime, mu gusetsa ndetse no gushihurana bidasanzwe. Njye wumva ndi umwami w'ubu bwami, aho ngera nkisanzura. Joy Terrax, Unisec na Global Official, tugiye kuvuga kuri Papa Sava. Papa Sava umaze igihe kinini akina filime muri sinema nyarwanda, yaragafashe. Niwe wa mbere mu bantu bazi gukina koko, waturutse kera mu buzima bwa kera akina filime nyarwanda. Uzaramuka ucitswe ukarimena muto, nzakuniga izo burushete zizasohokera mu mazuru n'iryo herere. Bitewe n'ukuntu avuga ku buzima bwe, ubuzima bwe nyamara ntabwo bwagenze neza uko yabayeho, kuko ntabwo yifuzaga kuba yakina videwo, kimwe n'uko atari byo yigeze yiga. Ni umunyamashuri ukomeye cyane kuko afite icyiciro cya kane cya kaminuza. Papa Sava avuka mu karere ka Rulindo, avuga ko yajyaga ku ishuri n'amaguru ahitwa i Rutongo, akagenda ibirometero bigera ku birometero 30 n'amaguru agiye ku ishuri. Nongera nkwibutsa ko wahisemo neza kuba uri kudukurikira. Njye ndi umwami w'ubu bwami, aho ngera nkisanzura, nyita Joy Terrax. Ndacyakomeje kubana nawe. Papa Sava benshi bamukunze, bamumenye ku izina Seburikoko muri videwo zisekeje kandi zimeze neza, ziryoheye amatwi. Yakoreye umuti abantu benshi cyane, ba Kanyombya bose barakinanye muri Seburikoko za kera, mwamubonyemo ari umugabo usekeje cyane w'umukene, ukunda umukobwa we cyane. Niba hari icyamamare wakunze ukaba ugishaka gukomeza kucyumva, komeza ubane natwe k'ubu bwami ugera mu kwisanzura. Njye ndi umwami w'ubu bwami. Nongera nkwibutsa gukora subscribe, tugikomeje kumva amateka y'uyu mugabo. Bivugwa ko Papa Sava urwenya yaje kugwiga nyuma, nyamara mbere ya byose ntiyigeze yiga urwenya, ahubwo byaturutse mu kwandika.